Attention. Attention, imbere y'izo Goal! Funganye Rayon! Rayon Sport! Abafana bayo batiyu batiyu batiyu, yewega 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 we Fall Ngagne, Fall Ngagne, Fall, Fall Ngagne, Fall Ngagne ameze nka foreza, atobora urukuta rwa défense iyo ariyo yose, arayimena, akayijanjagura, ateye ubwoba kabisa. Kapiteni bamwita Muhire Kevin, passe kisu bazita passe aveugle, atareba hatanga umupira. Ndashaka guhamagarira Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi ko twatangira kubitekerezaho, abana bazavuka muri uku kwezi bagahabwa uburenganzira bakitwa ba Muhire Kevin bose b'abahungu, abakobwa bakitwa aba Kevine. This is unbelievable. Hagati ya passe n'igitego gitsinzwe ndabura amahitamo. Rayon Sport ikomeje kugenda igaragaza icyo bita kabisa connexion idasanzwe, kwa kundi ibihugu ari inshuti, u Rwanda na Senegare, Mana ishobora byose, kwa kundi tugenderanirana, tugasurana, tugakundana, ni nako n'aba bahungu bakundanye urukundo rutagira akagero. N'ubu Kevin yongera gushyira ku isahani, Fall Ngagne aritaba. He falls in love with Rayon Sport fans, scoring igitego cyiza cyane. Rayon Sport 1, Kiyovu 0. Nebyo, reka turakofura ikipe ya Kiyovu kuri munota 27. Kufura ikipe ya Kiyovu kuri munota 27, yazamutse David n'ugiye kwiterera mu ruhande rw'iburyo rw'ikipe ya Kiyovu, ko ari mu ruhande rw'imoso rw'ikipe ya Rayon. Attention, ko turebe zo muro Ngo nyine ngo nta bintu. Reka tuze turebe imbere zamu, Abayovu barashaka kwishyura. Cyagezemo! Gol, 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 gol Dansele Mosengo beta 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 nayo Kiyovu. Yewe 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 yewe, Kiyovu we, baba we, maestro Tansele ya kipe yaba iya nyuma, kipe yatsindwa ariko ntijya ibura amahirwe, ari ku rwego rwo hejuru. Mosengo Tansele uyu nguyu ntashaka gukina icyiciro cya kabiri, ntabwo ari level, ntabwo ari urwego, ntabwo bishoboka. Kisere fata défense ya Rayon Sport, ayikoramo picnic, ayiraramo kabisa, icyo bita free rent, nta n'umwe wo guhagarika, yaba Yisudiyanye, yaba Mborenga Fitina, aracenga, arakura, arunyuguza, araryamisha umuzamu, arasohoka nawe arangije arekura bari icyo bita far post mu nguni ya hirya, arangije kabisa ahita serebura, asohoka ikibuga, ahamagara bagenzi be ati: "Muze hano tubanze tunaganire." Kiyovu Sport igaruka ku minota 37, Kiyovu 1, Murera 1, match isubira ibubisi. Atansele izamukira Sherifu Bayo, umupira kwa Tansele Musengo, asubiza Bayo Sherifu mu ruhande rw'ibumoso, umupira umurengana. Attention, reka. Haji, assalamu alaikum. Reya Iraguha Haji, Iraguha Haji wagiyemo mu kanya asimbura uyu mwana wo hakurya iyo ngiyo kabisa. Nahoze mbasuhuza ngaho ku mukandara w'Ikivu, za Rutsiro iyo ngiyo, za Kayove. Zamukana umupira, agenda yenyegeza, yenyegeza, kubaganya, kubaganya abadefanseri b'ikipe ya Kiyovu. Arangije umupira arawukaraga neza, arawumiminurira mu izamu kabisa, mu mfuruka y'epfo. Reyo ndani. Nice kabisa, igitego cyiza cyane. Wow, nice. Iraguha Haji wakiriye baro ari muri surface, isunika rimwe arayitunganya, kavinga bari icyo bita deuxième poteau. Gardien nta nubwo yiriwe, nta n'icyo akoze, nta nubwo yiriwe ajyayo, nta nanyeganyeze. Aravuga ati kirazira kikaziririzwa ko umuntu yakwiyahura abigambiriye, abigendere, abibona ko arimo aratamba umubiri we, nta kintu na kimwe yagarura mu byamaze kuba. Aravuga ati n'ubundi nta kintu nahindura, byabaye, cyagezemo. Arayirekera, agenda ayisekuramo ngo ba ndani kabisa. Rayon Sport yandika igitego cya kabiri. Serivisi z'agatangaza za Iraguha Haji ujemo asimbuye. Rayon 2, Kiyovu Sport 1. Yap. Ibyo urabyibuke, ibyo urabyibuke. Siporo ushaka umupira uyu yunguruye uhuza Abanyarwanda ntawuzi. Rayon Sport iya dusore twambaye neza we, turabireba buriho twinjira kuri sitade ye, turabireba kugira ngo dukine n'iriya kipe we, turabireba. Ese ko dusa nare yawe yaba ariyo? Turabireba, turayireba, turayireba, ni Rayon Sport imena mu makipe, shema ry'u Rwanda, udatenguha inshuti za football, nyamamare mu Rwanda no mu mahanga we, turabireba ikipe igezweho muri iki gihe, turabireba intangarugero mu kuyobora izama, turabireba mu kugarira bigahebuza we, ubundi.